gito harimo impamvu nyinshi zagiye zigaragazwa zitera abagabo gukunda abagore bafite inyuma hanini zirimo nko kuba kenshi ngo ari kamere yabo nyine ariko abandi nanone ugasanga bizera ko biryoshye imibonano mpuzabitsina nkuko rero nanone abagore bose usanga hari imiterere badahuje ndiye kubigaragara inyuma cyangwa se nyine forme akesha usanga hari umwe ariko abagore bafite inyuma hanini bagira mu rwego rwo kwigarurira imitima y'abagabo kurenza abafite inyuma atari hari n'icyane sinzi niba nacyo ariko byagendaga ariko uyu munsi ubwiza bw'umukobwa ntibikiri gusa ku isura iyo mico bamwe bavuga ahubwo n'uburyo ateye n'imwe mu bintu by'ibanze kuri igitsina gabo ibintu binatuma hanini hari uko gusanga bihangayikishije bajya muri gym atari kugira ngo bagire ubuzima bwiza ahubwo banashaka nyine gutera neza abandi nabo bakajya kwibagisha nubwo rero mu Rwanda hari abanyarwanda kazi benshi bateye neza bafite inyuma hanini usanga kuze kuvugisha abantu benshi kumino video tiyo kwibanda ku 10 gusa benshi bahurizo batangara imiterere yabo aho ari kumwe nanjye Anik Owingabiye ni uri mushyana ku 250 wibuke gukora subscribe ndetse no kudokazogera tuvuga byinshi ku myidagaduro gusa United Music Center iramenyesha abatona abakuru bifuza kwiga umuziki ko yabateguriye ishuri rizajya ribigisha umuziki mu gihe cy'umwaka ukaba ubimenye neza United Music Center bakwigisha kuririmba ndetse no gucuranga ibikoresho bitandukanye by'umuziki birimo nka piano, guitar acoustic, electric na bass bakanakwigisha gucuranga ingoma ku bindi bisobanuro waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri nimero 0781 95 09 01 ku mwanya wa 10 w'abastari nyarwanda kazi bafite imiterere iri kuri gitsina gabo kurusha abandi turasanga umunyamideli kazi Mimi Mihaj aho uyu mukobwa udakunze kuba mu Rwanda azwi cyane mu bijyanye no kumurika imideli cyane ko yagiye akora inzu zitandukanye kandi zikomeye mu bihugu bikomeye zirimo nka House of Derion yashinzwe n'umuhanzikazi Beyonce afatanyije na nyina Tina Knowles hari kandi Apple Bottoms yatangijwe nawe arimo umuraperi Niba akaza maza Class Roberto Cavalli Versace ndetse n'izindi nyinshi mu Rwanda ho undi mu warutari muto nawe wamumenye cyangwa usitangira kumwitaho cyane ubwo yagiranaga umubano udasanzwe na Miss Nisine Josiane Miss Populate 2019 aho urebye kuri Instagram ya Mimi ku mafoto agenda asanyiza amukurikira usanga benshi batangarira uburyo ateye dushyize ku ruhande n'uburyo n'ubusanzwe ari umunyarwanda kazi w'uburanga nawe ku mwanya cyenda urutonde rw'abastarikazi nyarwanda bafite imiterere kuri uru gitsina gabo kurusha abandi turasanga umukobwa wambaye nka Olga Babe aho mu minsi mike gusa ishize uyu mukobwa amenyekanye yatangiye kugarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga benshi batangarira uburyo ateye ahanini urebeye mu butumwa werekeza amafoto ye asangiza amukurikira kuri Instagram ye ndetse n'abandi hirya no ku mbuga nkoranyambaga nka Twitter usanga bamupostinga batangariye kukunda ateye uburyo rugateye byamwongera igikundiro mu buryo budasanzwe ndetse benshi bamumenya mu gihe gito na account ye ya Instagram itumbagira mu gihe gito aho kugeza ubu twakoraga iyi video yari afite abamukurikira barenga 140,000 umwanya wa 8 urutonde rw'abastarikazi nyarwanda bafite imiterere ikurura igitsina gabo kurusha abandi wo turasangaho umukobwa nawe wambaye nka Dabijo aho uyu mukobwa yamenyekanye cyane ndetse agakurikirwa n'abatari bagiye kumbuga nkoranyambaga bakuru ubwo nuko ateye kuri rundi ruhande ariko nanone imiterere ya Dabijo akaba yemera ko atari ko yavutse ngo yibagishije ngo atari uko abyifuza Dabijo ubusanzwe witwa Munezero Hosine uretse gutangarirwa uko ateye no kugaragara mu mashusho y'abahanzi yanavuzwe cyane mu myidagaduro nyarwanda ubwo yumvikanaga mu nkuru z'urukundo na Nizo Kabos ndetse akajya hanze amashusho bari gusomana uretse Nizo kandi mu minsi yashize uyu mukobwa yarutse kuri koroza bivugwa ko ari mu rukundo na Harmonize nawe ku mwanya wa 7 urutonde rw'abastarikazi nyarwanda bafite imiterere iri kuri gitsina gabo kurusha abandi wo turasangaho Uwase Hirwa Honorine wamaye ku izina rya Igisabo uyu munyarwanda kazi yatangiye kuvugwa cyane mu 2017 ubwo yitabiraga ijonjora rya Miss Rwanda mu gihe Rubavu agakoresha amagambo atazibagirana n'amateka y'irushanwa ari nacyo cyatumye akomeza kuvugwa ndetse benshi akamutazira Igisabo icyo gihe Hirwa ubusanzwe ukomoka kilometero muri Gasabo yavuzwe cyane biturutse ku gisubizo yahaye akanama nkemurampaka ubwo yabazwaga ishusho ikwiye kuranga umunyarwanda kazi nyawe maze agasubiza yuko umunyarwanda kazi nyawe akwiye kuba ateye nka we nk'Igisabo abo yongera ati kandi biragaragara umunyarwanda kazi nute nk'Igisabo kandi ndasekereza ko byose bigaragara hagati aho Honorine 2017 yitabira Miss Rwanda yegukanye ikamba rya Miss wakunzwe kurusha abandi cyangwa se Miss Popularity nawe ku mwanya wa 6 w'abastari nyarwanda bafite imiterere kuri gitsina gabo kurusha abandi wo turasangaho Sasha Kate uyu munyarwandakazi wawe muhanzikazi ndetse kandi agakundana nk'ibyamamare birimo nka Nizo wo muri Urban Boys ndetse akanabyara na Gito Toxic n'umwe mu banyarwandakazi bakunze kuvugisha benshi bitewe n'imiterere yabo niyo mukurikira ku mbuga nkoranyambaga ze
ntakabuza nawe urabizi ko nawe iyo miterere rwose atajya yihishira akunze kwifotoza amafoto menshi agaragaza uko ateye amafoto ariko twe bitagukundira ko tukwereka hano icyakora aza kumusaga kuri Instagram ye abariho menshi Sandrine Gasaro wamenyekanye cyane nka Sasha Kid nubwo imunsi benshi amubona ku mbuga nkoranyambaga nta bikorwa by'imyidagaduro kigaragaramo byinshi mu myaka yashize yabaye umuhanzikazi anavuga mu rukundo n'ibyamamare nyine ibyatumye izina rye rikomeza kugaruka mu myidagaduro kugeza ubu ngubu ariko Sasha sigaye yikorera acuruza imyenda myiza kandi igezweho ingi uzabwirwa n'amazina yaba yanditseho ariyo Sasha K Nawe ku mwanya gatanu w'abastarikazi nyarwanda bafite imiterere kuri gitsina gabo kurusha abandi turasanga aho umukinnyi wa filime nyarwandakazi ukunzwe cyane n'abatari bake by'umwihariko igitsina gabo uyu mukobwa benshi bamutazira akazina ka umukobwa w'amabuno bitewe n'uko ateye nyine ugatangira kurangaya ubyifata mu gute Hani mu kwezi kwa gatandatu kumwaka wa 2020 ubwo Fofo yemeraga ikinyamakuru Gary Today ko akesha anyuze hose abantu bamutangarira ugasanga aramwitegereza cyane batangariye uko Imana yamuremye ubundi amazina nyakuri ni niyo mubyeyi Gentil Noela uzwi nka Fofo muri filime z'urekane zizwi nka Papa Sava ni umunyarwandakazi w'ikimero gikuru abatari bake baba bamukurikira ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'abamubonye muri filime agaragaramo mu buryo butangaje ari ku 19 ubwerganaga n'ikinyamakuru Simbi uyu munyarwandakazi yeshe uburyo bimwe mu bice by'umuriri akunda ikibuno cyo kitarimo nubwo bamwe ari cyo bamukundira akavuga ko ngo ahubwo yikundira umukondo we ngo ndetse n'amatwi United Music Center iramenyesha abato n'abakuru bifuza kwiga umuziki ko yabateguriye ishuri rizajya ribigisha umuziki mu gihe cy'umwaka ukaba ubimenye neza United Music Center bakwigisha kuririmba ndetse no gucuranga ibikoresho bitandukanye by'umuziki birimo nka piano, guitar acoustic, electric na bass bakanakwigisha gucuranga ingoma ku bindi bisobanuro waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri nimero 0781 95 09 01 Na kumwanya wa kane wa Abastarikazi nyarwanda bateye neza cyane cyangwa se bafite imiterere ikuri igitsina gabo kurusha abandi uwo turasanga mu Miss Pamela uwikeza umugore w'umuhanzi The Ben mu mategeko uyu munyarwandakazi akaba yatangiye kumenyekana ubwo yitabiraga irushanwa rya Miss Rwanda 2019 ariko bikaba akarusho atangiye kuvuga mu nkuru z'urukundo rwe na The Ben n'umwe mu banyarwandakazi ibyamamare bateye neza cyane ayo imiterere ikunze gutangarirwa na benshi bamukurikira ku mbuga nkoranyambaga uko benshi rero n'imiterere ye uzayibona muri comments amafoto ashyira kuri Instagram aho usanga hari abatabimenyera agatabo gukeza muri Miss Rwanda 2019 yigeze mu makuru 20 bashakishwaga mu nyaminga w'u Rwanda ariko kubw'amahirwe make birangira nta kamba yegukanye ibitaramo mubujije kumenyekana undi se benshi batangira kumukurikira ku mbuga nkoranyambaga ze kubera uburanga bwe n'uburyo ateye Ku mwanya wa gatatu w'abastarikazi nyarwanda bafite imiterere ikuriye igitsina gabo kurusha abandi uwo turasangaho Nana Weber Yacente Weber cyangwa se sexy cyangwa se Nana Weber ni umugore wambaye cyane ku mbuga nkoranyambaga akaba umunyarwandakazi ukunze gushyira hanze amafoto agaragaza imiterere ndetse yewe nimwe na rimwe agaragaza hafi imyanya y'ibanga ye ibintu bituma amukurikira ku mbuga ze nkoranyambaga bahora biyongera umunsi ku munsi enda ko bavugishwa bitewe n'ukuntu ateye hagati ubundi super sexy ku makinyamirambo ubundi yavuyemo mwaka 2011 ajya muri Uganda kwiga kaminuza muri icyo gihugu niwe yahuriye na Matt Weber bakunda imyaka 2 nyuma bakaza kurushinga kugeza ubu ngubu bakabatuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hanyuma ku mwanya wa kabiri w'abasari nyarwanda bafite imiterere ikuriye igitsina gabo kurusha abandi turasanga umukobwa nawe wabiciye bigacika ku mbuga nkoranyambaga yo The Queen aho kugira imiterere ikurura benshi ndetse n'ubwiza bihuzwe no gukoresha imbuga nkoranyambaga aribyo byatumye umukobwa uzwi nka The Queen amenyekana mu myidagaduro mu Rwanda aho byarenze abanyarwanda agatangira kubengukwa no kugaragarizwa urukundo n'imwe mu byamamare bikomeye ku isi ariko uretse n'abo bakurikirana imyidagaduro hafi cyangwa se abandi bastari n'abandi bantu benshi b'ingeri zitandukanye bakurikira umukobwa usanga badahima kugaragaza cyangwa se gutangarira imiterere y'uyu mukobwa umwanya wa mbere w'urutonde rw'abastarikazi nyarwanda bafite imiterere kuri igitsina gabo kurusha abandi uwo turasanga aho umunyarwandakazi uwo nigeze gushyirwa ku rutonde rw'abakobwa bateye neza muri Afurika ndetse ngo kandi wakuriye igitsina gabo cyane ariwe aga inkuru nziza kimwe nk'abakobwa benshi twasanze kuri uru rutonde agenewe n'umwe mu banyarwandakazi
bamaye cyane kumbwa nkoranyambaga by'umwihariko Instagram atari kuba n'umuhanzi akina filime cyangwa ikindi kintu gifite agihurira imyidagaduro cyane ibyo byose ari n'ibiciye ku mafoto yerekana uko ateye yagiye postinga yatumye besha mumenye ndetse bakamukurikirana kumbwa nkoranyambaga ze hagati aho nk'uko bamwe mastari basigaye babyaza amazina yawe umusaruro agine kurunga ubu ifite iduka mu mujyi wa Kigali ryitwa Agishop Trues imyenda kandi igezweho wakoze cyane kubona nage nitwa Anik Uwingabiye niba ndi munyarwanda kazi uzi wamamaye w'imiterere idasanzwe besha avuga kuri igitsina gabo umutubwire muri comment hanyuma kandi niba uri mushyano kuri channel 250 wibuke gukora subscribe niba utarekora kugira ngo uzajye ubona byinshi ku myidagaduro gusa ibihe byiza United Music Center iramenyesha abato n'abakuru bifuza kwiga umuziki ko yabateguriye ishuri rizajya ribigisha umuziki mu gihe cy'umwaka ukaba ubimenye neza United Music Center bakwigisha kuririmba ndetse no gucuranga ibikoresho bitandukanye by'umuziki birimo nka piano, guitar acoustic, electric na bass bakanakwigisha gucuranga ingoma kubindi bisobanuro waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri nimero 0781 95 09 01